Bakunzi bahumura urushye, reka tubashimire ko mwahisemo kugira ngo umwe muri kumwe natwe muri kano kanya. Tukaba turi kumwe n'umuhanzi hano, umuhanzi araje mu kanya twibwire. Reka tumwegere hanyuma dutangire tuganire nawe. Muraho neza? Muraho neza. Mwatangira mutwibwira muri bande? Nitwa Sepoli Pilote. Ndumuramye uririmba indirimbo z'Imana. Sepoli Pilote, tuguhaye ikaze kuri humura wowe urushye. Murakoze cyane. Twibwira, twagira ngo rero utangire twibwira nk'umuhanzi mu ndirimbo yaririmbiwe Imana. Nuko nababwiye, nitwa Sepoli Pilote. Nkunda kuramya Imana, nkunda indirimbo za gospel, nkunda kuririmbira Imana kuko niwo muhamagaro wanjye, niwo nahamagariwe. Ndabikunda cyane, nkaba mbikora mu buryo bwo kuramya Imana no kwihimbaza Imana. Ese Sepoli Pilote, waturirimbiraho gatoya tugatangira twinjira mu kiganiro? Nta kibazo, urakoze. Hari izina rihebuje, iryo zina ni rya Yesu, risumba amazina yose, rifite imbaraga rigakiza, rifite ubushobozi rigakiza. Iryo zina ryawe Yesu niryo rimbeshejeho ndarishima, nagiri ubu no kurimenya ndarirata. Ni wowe ufite ubuzima bwanjye mu biganza byawe, uri umucunguzi wanjye. Ni wowe ufite ubuzima bwanjye mu biganza byawe, uri umucunguzi wanjye. Iryo zina ryawe Yesu niryo rimbeshejeho ndarishima, nagiri ubu no kurimenya ndaryirata. Ni wowe ufite ubuzima bwanjye mu biganza byawe, uri umucunguzi wanjye. Oh, uri umucunguzi wanjye. Wow, Imana iguhe umugisha cyane ku ndirimbo nziza umaze kuturirimbira, uri umucunguzi wanjye. Ufite ijwi ryiza Sepoli. Imana iguhe umugisha n'ukuri. Igitari, kuririmba unicurangira ntabwo ari ibintu bya buri wese. Wabyize ryari? Kuririmba ucuranga? Watangiye kwiga kuririmba unicurangira ryari? Nibaza ko ari impano. Ni impano nahawe kuva kera nkiri muto, kuva mfite imyaka cumi n'itanu, cumi n'itandatu gutyo. Nabikunze rero kubikora mfite iyo myaka. Nibwo nakunze kuririmba ncuranga, natangiriye kuri piano gake gake, ncuranga gake, bigezaho menya na gitari, ntangira kugenda ndirimba nkafata amanota nkaririmba. Nibaza ko ari impano Imana yampaye. Kuva ku myaka cumi n'itandatu ucuranga unaririmba. Ndagira nkubaze, ese niki cyatumye uhitamo kuririmba uririmbira Imana, kandi ushobora kuririmba indirimbo z'urukundo nazo ntabwo ari mbi? Kuki wowe wahisemo kuririmba indirimbo zahimbiwe Imana? Umbajije ikibazo cyiza cyane, ndakigusubiza neza cyane. Impamvu nahisemo kuririmbira Imana cyangwa se kuramya Imana, ni ibintu nahisemo kera nkiri muto, kuko najyaga mbona abantu baririmba benshi. Nk'uko wabivuze, hari abaririmba sekira, ukaririmba indirimbo z'urukundo, umuntu akaririmbira umuntu mugenzi we ngo ndagukunda, akamuririmbira kandi akumva arafashijwe. So nanjye nahisemo kuririmbira Imana ngo nyiramye, bimve ku mutima, Imana inezerwe.
niyo mpamvu nahisemo wahisemo kuririmbira Imana kugira ngo unezeze Imana ushime Imana cyane ko Imana nta kindi urebye yaturemeye usibye kuramya ndetse no kuyihimbaza twikomereje mu minota 5 waduhaye kugira ngo tuganire byashoboka byaba byiza tukayirenza twagira ngo kandi ongere turirimbira indi ndirimbo wumva Imana ishyize ku mutima wawe nta kibazo murakoze Agakiza kawe kanjeho sinza subira inyuma naracunguwe morangambirira gukora ibyiza ibibi bikanangi imbere umutima wanjye uranyemeza ko nababariwe umutima wanjye uranyemeza ko nababariwe nicaye gicaniro cyawe ndi hano nganira nawe Yesu umvirize indirimbo ikura Uvirize indirimbo ikuramya Urakoze cyane Urakoze cyane umviriza indirimbo Imana igwe umugisha ariko indirimbo uhimba uzibona gute Ya indirimbo navuga mpimba nzibona iyo ndi mu bihe byo gusenga ndi mu mwanya w'Imana ndi mu kibanza cy'Imana niko nabivuga mba ndi mba numva mfite mba ndi muri mundu mba numva mfite uri mu mavuta mu yandi magambo uri mu mavuta yo kuririmba no guhimbaza ehe ese ni iki wabwira abahanzi muri rusange cyangwa se abahanzi uyu murimo kuba utangiye ufite imyaka 16 ni iki wabwira abantu bari muri uyu murimo wo kuririmba no guhimbaza Imana cyane abafite imitima irushye cyangwa siremerewe nk'uko YouTube channel yacu yitwa Humura Wowe Urushye nirihe jambo wababwira rakoze ndakonda bivuga cyane ku buryo ndavuga abantu dufatanyije kuririmba Imana kuramya Imana ni ku bantu dufatanyije kuramya Imana mu bantu muri rusange nabyo ratubwira nyuma yaho icyo nabwira abantu bakuru y'umurimo kuramya cyangwa se kuririmbira Imana icyo nababwira nuko bagomba uyu murimo uragoye urakaze ntago bibyoroshye ni ibintu bihambaye cyane ariko icyo nababwira harimo kwihangana iyo wihangana ushaka kuri mvuga uvuga ngo jo uvuga ati ndashaka kubona amafaranga hari gahitaza ashobora no gutaza ariko haba kwihangana no gusenga iyo haba kwihangana ugasenga Imana ejo cyangwa se ejo bundi hari izindi nyungu ubona izo nyungu rero ubona harimo support harimo umugisha w'Imana cyo ni cyambere harimo kubona iby'umubiri bikenewe harimo byose mu Mana kuko haba harimo ibintu byinshi cyane bituma hari ikintu ubona gifatika kuko wihanganye cyo nabwira abahanzi dufatanye cyangwa se abaramyi ngere iryo jambo sindikunda cyane nkunda kubwira abantu ngo ngira ngo ndi umuhanzi ndi umuramyi ahubwo genda myimana ntabwo umuhanzi w'umuhanga umuhanzi ni umuntu uhanga ikintu akagihanga kikaba ariko ngiyewe ndamyimana niko nkunda kubivuga ndamyimana kugira tsindamye umuntu ndamyimana ishoboye byose wowe urabye imana ndagira ngo noneho tubwire niki wabwira umuntu
ufite ibibazo muri aka kanya turimo kuganira, cyane ko YouTube channel yacu ari channel ihumuriza abantu, ari channel yo kubwira abantu ati muhumure kandi mukomere. Ni irihe jambo umva wabwira umuntu urushye ufite umutima urushye kandi uremerewe? Urakoze cyane kumbaza iryo jambo. Ikintu nabwira abantu bakurikiye badukurikiye, nabwira ngo nta kindi nabwira, ni ugusenga gusa, guhora ku mavu usenga. Ushobora gusenga uri muri ofisi mu kazi kawe, ushobora gusenga uri mu ishuri. Gusenga bimaze iki ku muntu uri mu bibazo ufite umutima uremerewe urushye? Gusenga icyo bimaze, gusenga bituma, icyo bimaze bituma muri wowe hari ikintu uhinduka. Imana hari ikintu ikora muri wowe ugahinduka. Dusoza mu kiganiro tugiranye kuri uno mugoroba, nagira ngo utubwire nk'uko tugusanze hano ku kibuga uri mu myitozo, ndagira ngo utubwire indi ndirimbo ikuri ku mutima mbere gutandukana wabanza ukaturirimbira, iyo mu gitabo cyangwa iyo ariyo yose izwi ariko cyane iyo mu gitabo, tugafatanya n'abantu kuririmba iyo bazi. Wayituririmbira? Nta kibazo. Rakoze cyane. Imana y'ukuri komeza kunyobora, uracishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka. Mwami kubaho nta ufite bintera ubwoba na maganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Mwami kubaho nta ufite bintera ubwoba bana maganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Urakoze cyane mwami kuba ntagufite, ntacyo naba mfite. Mwami kubaho ntagufite bintera ubwoba na maganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Imana iguhe umugisha cyane. Ese Sepoli, hari indirimbo zawe wakoze, ziriya twaririmbye ni indirimbo zawe? None hari indirimbo wasohoye z'amashusho zihari cyangwa ufite iyihe gahunda, zirahari? Ntabwo njyewe ndakora indirimbo z'amashusho cyangwa se ntabwo ndajya mu mastudio cyane, kuko njyewe ndi worship leader, nkunda kuramya Imana cyane, mbikora nk'worship leader. Ariko ibintu byo gusohora ndi kubikora, nibyo ndimo ubu. Hari ndimo mfite muri studio irimo cyane vuba cyane, ahangaha murazibona. Uzadufasha rero ubwo twizere ko zizatugera hanyuma tukazisangira. Murakoze, n'ukuri muzazibona. Urakoze cyane. Kuri uno mugoroba rero, ni irihe jambo cyangwa se ni ikihe kintu wumva kiri ku mutima wawe, wumva wabwira abantu bakurikira humura wowe urushye? Ijambo nabwira abantu uyu mwanya cyangwa se uyu mugoroba ni ijambo nababwira muri Zaburi 34 uhereye ku murongo wa 18. Bakunzi ba humura wowe urushye, rero reka tubashimire kuri kubwa kano kanya mwaduhaye kugira ngo tubashe kuganira n'umuramyi w'Imana ari we Sepoli Pilote. Urakoze ku gihe uduhaye. Bakunzi bacu, bakunzi ba humura wowe urushye YouTube channel, reka tubashimire yuko mwabanye natwe. Imana ibahe umugisha naho ubutaha, kandi urebe niba wabasha gukora subscribe, nawe ubikoze byatubira byiza. Ntabwo byaba ari bibi, ntabwo bigoye, no gukanda kuri ako aho ubona handitse subscribe hatukura, warangiza ugakanda akazogera uri bubone. Imana ibahe umugisha
nakagaruka hano kuri Humura Urushye YouTube channel. Mwami kubaho mwa gufite binera ubwo bana magamya ndetse byabasha kugeza no mu rupfu vuba. Mwami kubaho mwa gufite binera ubwo bana magamya ndetse byabasha kugeza no mu rupfu vuba.